Nyuma akaririmba ya muhombe yako timbi ati let me love you kari kumwe na Shaggy na Kose na byo kwabanzi ba nyafrika amazi myaka 8 present abanyafrika gusurumva abanzi bari hanze ya Afrika ni danger tugende muri mix video canke arutunga reka duce gato muri gossip town muri buka ko Neg-G kubera gukoresha ibyo bya bwenge harimo icyo bya bwenge cyamugo yagize gutya baramufata bamujyana iwawa bamara imyaka imyaka 2 mwaka yes hari n'abandi bastari ndibuka hari ndi mula peri hari yo nundi mwana wa umunyamideri wakundaga kwambika abahanzi witwa Corbe waracyariyo hari yo na Fireman ariko Fireman ntago basanwa batinjiriye rimwe noho ni Fireman yatangiye cyangwa ineje tanga Fireman ni wagire wageze yo mbere Neg-G nawe ati bamujyanayo sasa Neg-G rero yagarutse yagarutse kuri street yagarutse muri game noneho umugenzi wacu ari kumubaza ati se Francis cyangwa se Fireman ubundi muri abiba bimeze gute ati reka Francis wana yanansize wawayi biki muri kuba yamusize ari kibazo nanjye nicyo kintu nibajije se kuba yaramusize wawa cyaba ari cyo kibazo cyangwa hari izindi beef bafitanye zabere nyine bisha kuba byarabereye wawa tutazi ariko Katumiore General Kuberi no mudaheranwa man niyo rero no mudaheranwa maneka Francis kabisa urarabo sikuke abantu biwa babaza ari bikara cyane kwa asanzwe asa dikoye ngo ari katubaze rite si wo mu interview rite tubwiye biba bimeze gute ko azaba ari ni yarasanzwe asigikara kuriya umengo ni wabo ni wode wabo basudani bazaba ari shokolo kuntu ntabwo ari shokolo yarati aba black ya Neg-G rero yaragarutse natangiye no kumva yifuza ko yanakora na collab na Riderman yibuka ko kuva kera umundi yabaga muri UTP Soldiers yabagamo ba Riderman nawe n'abandi bajama bazakora na Riderman rero ata yaramu bifinze byo kubwe ku rwoheje Riderman n'umwana mwiza urabizi ane shayeramu bifinze kabisa sinzi nimbi yo collab azayimo rero umupapa yagarutse kuri street asgaruka noneho kuri za bifuze nyirango bifuze murazibuka ku bantu mwari mumuza ataragendi wawa cyangwa ajya muri gereza ngira ngo yigeze kugira atya atesa kina music kuri indirimbo yita yise icyayi gishyushye ewa atesheje bamera gusa ndimo turayibona reka tuzake turi gutiyona nacyo bitwara ibyo cyo tayi humuracho nataza kukwaga nakivuza uvivure uvuga uti mvure ndici na ugire ngo ni nore sina kerema Mwana mwiza kukonje wahurikiye tukajya na miroje agusomya kuri cyacyayi gishushe ukati Fireman tuzamukurahise nawe tumubaza imana Fireman rero ikibazo kumubona ngo nabwe bulldog na gase bulldog muri tough gang ewana mwoya ba bulldog bobo wa tough gang bobo amubona gute ko umuntu abaye adafite telefone nanye nicyo kintu nyibaza ni sina kuntu bakora fundraising bakamukutaho kandi ko gatufuni gatoya ariko ari kiti kibazo ndikibazaho sasa ikintu reka nkibazeho kandi njye ndashaka ko tukibaza abanyamakuru bagenzi bacu none naho mukanya indirimbo ziri gusoko turi kumva ngo ubushuhe nizaho numveho mumbaze ngo mikrofoni mwambiye ngo mumvamo ngo majwi imbata nimba ari ngo imbata zivuga si bimeze bite ni sound imbata i sound imbata Je ne sais ni je produce na gari. Oya none se none se. Cyo tumenyere ko rukora gose pitsanza. Ya, cyo nabonye cyo abahanzi bubu koko turi muri sama kandi bari kubona ko indirimbo zirimo aya magambo nizo ziri kugurisha bagendeye no kubahanzi bandi bo muri Afrika bakomeye nabo nizo bari gusohora nizo. Ariko izo ndirimbo ubona muri societe zubakije. Kumva umwana mukiri muto uri kumukumva umwana ariko ngumiza nanye numva yego ngumiza nanye numva cyo kumva umwana ari kuvuga ngo ubushuhe ngo nawe avuga afite ubushuhe byo ni bibi bo ntago batagetinga kukuba umwana yabyumva ariko uramenya ko iyo bari kuririmba nabana batu ubu n'umwe imyaka 10 bafite telefone nese ko wumva iza Diamond za Diamond ehe abiririmbamo ko wumva iza harmonizer ndamunda baza kutage kunkarira none kuki utakumva Davis D ari kugati niza nkoze wo kuri iyo mande eshatu ngaho turaza kubaza abantu sibyo iyo nkeka turaza kubaza ko ndi nabanani nabwo twashobora ko nawe nyina abakundu afite ubushuhe
Ya turacyari muri African Show African Beat turi kugenda tubaza abantu ese ubwoko bw'indirimbo buri gusoka kuri ubu ngubu muri kugakira gute hari intiza hari ubushyuhe hari micro hari igare ese mubona biri kugenda gute kugira ngo izo ndirimbo soke Njanga mpita mbona weakness muri Minisiteri y'umuco na Siporo nkabona weakness mu rugaga rw'abahanzi nkabona no kuba abahanzi nabo ubwabo bihangano byarabashiranye turi mwisi mugani ya ba Kristo cyangwa se ba pasteur turi mwisi yamaze kwanduzwa na Satani abahanzi bamaze kutugeza kuri rwa rwego rw'Isodoma ni Gomora ibyabo ni ubusambanyi gusa babuze ukuntu bakina porono mu buryo buri official barimo gukinisha porono iminwa yabo banashishikariza ababumva kujya muri ubwo busambanyi nakuntu uzabwira umuntu ngo nkeneye ngo rusaku rw'imbata undi ngo ntiza ngo numveho ngo nshinge mipoto ibyo bintu ni ibiki Minisiteri y'umuco na Siporo nikora akazi kayo ko bakabi bagakora bizana umuco wico ngo baze kutwanduriza umuco ahubwo ni baba bahanzi b'icyitegererezo n'ubumvisho ndirimbo agira icyo asigarana mu mutwe we nka zariya ndirimbo za karahanyuze ni ndirimbo uzumva kumva ko hari message gusigirana n'uyu munsi wa none unyoterwa no kugenda uyumva mu modoka ese tugarutse kuri karahanyuze hari amwe mu magambo nayo yagiye agarukwaho harimo za rwagihuta za masamba ndetse n'indirimbo za rwagihuta se ni karahanyuze ziriya ni izu karahanyuze ni zira ngerega shengende kimwe na Yohana ariko nabo bavuga ko hari uburyo nabo baririmbagamo amagambo y'urukoza soni ariko bafite uburyo kibazimizamo naho ubu ngubu bareruye bakuye agahukunyo none se hari itandukaniro ari hari kuki mwanga ko abanyarwanda baziririmba no mugashaka kumva bo hanze baziririmbye aho kuzibyina dore bo hanze rero baziririmbe mu kazumva ubu kwangwa ntuyumva se none se nta hantu Diamond avuga ngo nyerere nk'uko inzoka inyerera mu gipango none abenshi bazumva bakanazibyina ninjije bumva beat nanone ukurikiye amagambo uzumva ko nta muco uzirimo ariko buri gahugu n'umuco wako ubu se ko bavuga ngo usenye urw'umutiza umuhoro natwe dufata iyo mico y'imititabirano tuyizane tuvuge ngo ngaha abahanzi nibagire njye biransetse ugasanga umuhanzi ari kwirukana indirimbo ngo nazituye umuzigo ngo uteye ubwoba ngo umeze utese ngo ni ntiza wajya kumva ugasanga nta kintu na kimwe na message n'iyi n'imwe asigiye sosiyete yacu urumva ahubwo ibintu bitamaganwe nka kuri ya Tanzania hari indirimbo zimwe yahagaritse ndetse n'aba bahanzi bakagombye kugezwa mu butabera kuko ibi bintu barimo gukora ngigare ngo nanyonga ngo nabarindwi n'abaheka ibyo bintu ni ibiki koko twararimarimye abahanzi bacu barimo kugenda bononekara nk'uko turimo guhangana n'iki cyorezo cya coronavirus nibahangane n'iki cyorezo kirimo kwangirika mu bwonko bw'abahanzi murakoze cyane asante sana aha turacyari muri African Show turi kugenda tugaruka ku ndirimbo ziri gusohoka kuri ubu ngubu hasotse indi bita micro mu minsi yashize hari gare hari na ntiza hari n'ubushyuhe ese uri kubona umuziki nyarwanda umeze bite umusinyi nyarwanda kubwanjye nkurikije wenda uko wari umeze mbere nkakurikiza nuko ubu ngubu umeze ndi kubona abahanzi barimo baririmba cyane cyane ibintu biganisha ku niba nabyita ubusambanye niba nabyita iki kuri gusanga ariho hantu bari kwibanda cyane kurusha uko wenda bakaririmbye ibindi bihangano umuntu ashobora kuba yakumva ari kumwe n'umwana ashobora kuba yakumva ari kumwe n'umubyeyi ntekereza yuko ari uwo mujyo bose barimo barajyamo sinzi niba ari ryo soko rihari cyangwa se niba ibyo kuririmba byarabuze ariko ndi kubona ibyo ngibyo ariho bari kuganisha cyane kandi njyewe mbifata nk'uko ahari wenda mbifata ko biyobya n'urubyiruko cyane cyane kuko ari rwo rubyumva kuruta uko babaha ibi byubaka ese ko abenshi bavuga yuko ari ukubera ari byo biri gukenerwa ku isoko ni byo abantu bashaka abandi bakavuga ko ari ukubera bashaka views kubera ko ibitaramo byahagaze bakaba bashaka ari amafaranga ya YouTube abandi bakavuga se kuki mwumviza abandi bo hanze mwumva mwazumva twe twabiririmba mukumva mutabyumva cyangwa murashaka duhindura ururimi umwe mubyumva gute sintekereza yuko mbere yuko babiririmba bataririmbaga abenshi bari kubiririmba ubu ngubu n'ubundi bararirimbaga mbere si byo baririmbaga kandi twabamenye mbere batari baririmba ibyo bintu sintekereza rero yuko ibi ngibi ari byo bibafitiye akamaro cyangwa se binjiriza cyane ahubwo
noneho wareba niba bavuga wenda ngo ibingibi nibyo biri ku isoko cyane kubera iki mu myaka yashize indirimbo za kera turacyazumva no mwubu kandi kumva ni nziza ariko ntago bikuyeho yuko nabo barabyemera ko ari na nziza ariko still baracyabyemera kandi bakemera ko ari abahanzi beza baririmbaga kera ariko ibingibi biri kuza ubu ngubu ntekereza yuko niya ndirimbo ushobora gusanga itazamara amezi abiri ni indirimbo n'ubundi iza gutya abantu bakayumva kubera ibyo bintu birimo bakayumva ku kanya ariko bagahita bayihararuka ni indirimbo itazafatirwaho urugero yigisha ni indirimbo itazatanga ubutumwa runaka ishobora kuba ari indirimbo y'urukundo ndetse nitwumva indirimbo nziza z'urukundo zaririmbwe kera ariko n'ubu ngubu still ukaba wayumva ukavuga uti iyi ndirimbo kabisa imeze neza cyane ariko iyi ngiyi none si indirimbo bari izo ngizo umbwiye zose tuvuge se ko ari iz'urukundo nizo busambanye ntabwo ari iz'urukundo murakoze cyane sawa sawa Yes, tuwibutse ko ni African Show, African Beat, Melody d'Afrique. Nibidukundira Friday dushaka kubona wenda nka Fireman ku murongo wa telefone cyangwa se tukabigarukaho tukareba ese nicyo kibazo afitanye na Neg-G. Yego, ariko tuzabashaka ariko ariko urabizi ubu saa yine kenshi abahanzi ntabwo bagaragara kandi urabizi ko saa tatu z'ijoro nta muntu aba yemerewe gusohoka mu gipangu urumva. Ari njye babimereye ngo. Natwe dusohoka kubera tuba dufite uruhusha sinde ntitwasohoka. Yes, reka tugende muri mix video na Five for African Show tugaruke tubabwira ati bye bye. African Show.